tugusanze hano rero aho mwateguye umwiherero w'urubyiruko. Uraza kutubwira uyu mwiherero mwawuteguye kubera iyihe mpamvu, ese n'umwiherero ugamije iki, n'icyo abana bize ku buryo gishobora kubafasha kugira ngo nibura mu buzima bwabo hagire igihinduka. Murakoze. Ubusanzwe muri buri biruhuko Family Experience itegura umwiherero w'urubyiruko. Tugenda dukora mu byiciro, hari igihe dukora biga muri kaminuza, hari igihe dukora biga muri secondaire. Uyu munsi rero twari twahereye ku myaka 12 kugeza kuri 21, ariko ubwo harimo amagroupe abiri, 12 kugeza kuri 16 na 17 kugeza kuri 21. Tuba tugamije rero kubafasha mbere na mbere kubaho ibiruhuko neza, ariko tugamije no kubafasha uburyo bakwiye kwitwara mu buzima bwa buri munsi. Hanyuma mu masomo yatanzwe, twagerageje kunyuramo mu manokare yaberagamo ayo masomo, harimo amasomo yagenewe abana guhera kuri iyo myaka 16 kuzamura, nayo hasi nyine kugera kuri nibura 15. Ni amasomo mwateguye hagendewe kuki, cyangwa se hagamijwe iki kugira ngo nibura bishobore gufasha abana? Akenshi aba hagendewe ku bibazo byagiye bigaragara mu miryango, hanagendewe no ku biganiro bindi twagiye tugirana n'urubyiruko, tukifuza yo gusubiza ibibazo bibaza, ariko haba harimo n'uburyo bwo kunganira ababyeyi, kuko burya umubyeyi yabwiye umwana hari igihe abyumva nk'ukumutoteza, ariko iyo bisubiyemo n'undi muntu utazi n'uwo mwana, umwana aravuga ati uyu abona ntanzi ntazi ibibera iwacu, akamusubiyemo ibyo ababyeyi bamubwiye, bituma umwana yumva koko bifite impamvu. Ubwo ni mu by'ukuri harimo kunganira n'ababyeyi mu burere batanga baha abana babo, ni nka support tuba tubahaye, kandi no kuganira n'abana tukamenya n'ibibazo bafite bibugarije, kuko nabo baratubaza. None iyo bamaze kutubaza ibibazo bibaremereye, hari n'ibyo natwe hari ubutumwa tugomba gusubira kubwira ababyeyi. Hari nk'abana bagiye batubwira ababyeyi baratubangamira aha n'aha n'aha, ubwo natwe tuzahindukira tubimenyesha ababyeyi, nabo bagire uko bahindura uko bitwara ku bana. Noneho dusoza, ni iki wabwira ababyeyi wenda bafite impungenge zo kuvuga ngo se twakohereza abana bacu hariya, kuko byanze bikunze hari abafite izo mpungenge, cyangwa se hari n'uwacikanwe akaba atarazi ibyiza by'ibi ngibi, akaba agiye kubibona akavuga ati nanjye ubutaha nzohereza y'umwana, wowe muramubwira iki? Mu by'ukuri iyi mwiherero ni mwiherero ifasha cyane urubyiruko. Kohereza umwana wawe rero ni ugutanga umusanzu ku burere bw'abana, ku gihugu, ku muryango. Ikindi kandi burya abana baba bakeneye guhura mu biruhuko, bahungukira inshuti, bahungukira amasomo, rero ni ikintu gituma baruhuka mu mutwe, kuko burya umwana yavuye ku ishuri aba akeneye n'ibindi bintu bimufasha kuruhuka. Ibi rero biri muri bimwe bifasha abana kuruhuka, ariko noneho akanaruhuka yiga ikintu kizamugirira akamaro. Kumva rero abana bacikamwe ubutaha bazabigerageze, tuzagerageza yenda kubimenyesha ku buryo bigera kuri benshi, ariko hari n'ababyeyi bagira impungenge zo kohereza abana, ariko mu by'ukuri bagomba no kugira icyo cyizere. Hambo niyo gushimira ababyeyi batwohereje abana, kuko twagize abana barenga 200, ni ikintu cyiza, kandi twibwira ko ubutumwa bajyanye buzagera ku bandi benshi, kuko abana babo bavuye aha bazaba intumwa ku bandi bana. Murakoze cyane, turabashimiye. Murakoze cyane.